Name is Sam Rutinduka from Aho Bibera TV. Aha sasa umuntu muri kureba imbere yanyu rero, muramuzi, muramumenyereye Aho Bibera TV n'izindi channel nyinshi, ariko uyu munsi ngewe ntabwo butinde mu magambo. Mama. Karame. Wiriwe neza. Umuntu witwa Yakamwana yavuze ngo ahaye amezi 2 Jackie yo kuba amaze gusenya urugo rwe. Nkamwe nk'abantu mwubatse kera, sibyo? Ubundi namwe nk'abantu muzi Jackie, ndabizi uri umufana we, najyaga mbona umuhostinga ukora ibintu byinshi kuri we. Ariko mama, mbwira, ubundi Jackie ko muzi ibi bintu Yakamwana n'andi macana agenda azenguruka avuga ibi bintu, wowe urabyemera? Bimeze bite? Jese ahubwo se Jackie ko namubonaga nkabona aravuga ibintu ntasobanukiwe, ibintu byo gutukana, aya ntabwo namufana, namurebaga gutya, ntabwo nigeze mufana, sinafana umuntu utukana. Ntabwo wafana umuntu utukana? Kubera iki utafana umuntu utukana? Si gutukana hari ribi? Oya, njyewe ntabwo Erega namufana. ibitutsi bye Jackie yatukanaga n'undi wese yabivuga, none se si ibisanzwe? Oya, uriya sinzi aho yatorejwe. Okay, ngaho reka tuve ku bitutsi Jackie yatukanaga, noneho wowe nyibwirire. Jackie yarongoye, yakoze mariage, sibyo? By'ukuri. Ehe. Yemeje abatipe b'i Kigali, urumva? Yemeje abajama, umva, yatwemeje kabisa walahi. Ariko yaciye ururondogo muri iyi Kigali ngo he ngo bamuteze iminsi ngo ntabwo ari buze kurenza amezi 2, aramutse abaye menshi ntabwo ari buze kurenza amezi 2. Ese wowe urabona Jackie ari buyamare cyangwa ntabwo, ahubwo nta nubwo ari buyageze? Mwese kuki bamutega iminsi? Ni Imana ye ubwo ngubwo. Baravuga ngo Jackie ni indaya, urumva? Avuga ngo Jackie ngo yifashe nabi, avuga ngo Jackie yaba n'ibyiganiro akora ngo ashirika isoni, ubundi buryo nka buriya bwo buzatuma abasha kubaha umugabo nyine. Jackie ni ibintu byinshi bamuvugaho, ariko se biriya bintu, njyewe hari ikintu kimwe namaze kubona. Abantu benshi numva bavuga, cyane cyane abantu bakuze, ngo indaya niyo ibasha kubaka urugo, sibyo? Noneho ni ukuvuga ngo buriya mu ndaya haba indaya ebyiri. Hari indaya umwana w'umukobwa ujya mu buraya kubera ko ari ubuzima bumujyanyemo, sibyo? Noneho hakaba n'undi, kabone n'ubwo iwabo ntacyo yaba babuze, ariko akajya mu buraya. Then iriya iba ari ingeso, iriya ni kamere, nta n'ubwo ishobora kumuvamo, sibyo? Ariko njye ndiyemerera iki kintu, niba ari kimwe mu bintu nemera, ni uburyo umwana w'umukobwa wagiye mu buraya kubera ubuzima ashobora kubaka, kubera ko avuga ngo none njye ni ubuzima, ndetse kandi niba ari na za keya umugabo agomba guhabwa waba yaranazimenya, nicyo gituma hari ngira ngo bavuga ngo indaya irubaka, sibyo? Ariko se mbwira, hari ikintu gito wambwira ku buzima bwa Jackie? Niba hari icyo waba ubiziho, ngo Jackie. Gusa Jackie buriya Ubundi Jackie, ngewe kankwibariza, ubundi Jackie ni indaya? Imeze bite? Njyewe kubera ko ntigeze mufatana Jackie. uburaya, ariko njyewe nkurikije amagambo aba avuga, mu kanwa ke habamo ibiteye isoni, mu kanwa ke habamo mbese gutukana n'amagambo atujuje ibyangombwa by'Abanyarwanda, kuko Abanyarwanda twebwe ukuntu tubaho ntago dufata ibanga, ibintu ukabishyira mu kinyabupfura. None Jackie we yajyaga aragatukana ibipagani ibiki byose, njye ntago natinda kuvuga ko n'uburaya yabukora. Jackie atukana aha tukabajama, nta bindi, ibintu bisanzwe, n'undi uwo ari we wese yabi. Ese i Kigali none se Jackie niwe wabonye wenyine utukana? Abandi benshi baratukana, sibyo? Nzi guha ingero se z'abantu batukana. Jackie rwose naramubonye nanjye nkura ingofero, mbona atujuje Ataratukana. ibyangombwa by'abakobwa b'u Rwanda. Yarongowe rero. Ariko nanone ngarutse gatoya, Jackie buriya ni gahunda yihaye, ashobora kurwubaka, ibyo sinabitangarira. Hari akantu kamwe nabonye asohoka, niba yarasohokaga mu modoka sinibuka neza, ariko abantu benshi baze no kunyibutsa muri comment, ntabwo ndi kukibuka neza, ariko hari ako nabonye ari bavuga ngo nimba ngo ntibibaye, ngo ariko ngo walahi ngazibeshya nzane. Ngazane iki? Ngazibeshya nzane ibintu byiza, ngo do ngo walahi ngo nta mikino, urumva? Kandi icyo gihe mariage yari imaze kuba. Ndavuze uyu mukobwa mu gitondo cya kare kweri, uyu mukobwa arubaka, ha? Arubaka. Okay, nganyibwirira. Jackie uramuzi, uhura nambwira ngo Jackie ngaratukana, ngo nyibwirire Jackie, wowe urabona azubaka? Njyewe nkurikije ukuntu muzi rero. Ibyo kubaka byo bizwi n'Imana. Buriya ashobora kubaka Wapi, bitewe na gahunda Wapi, y'Imana. Yakamwana yamuhaye amezi angahe? Ni Yakamwana nyine, ariko Imana ibizi ukuntu. 2. Oya. 2 cyangwa 2 atagejeje mu mezi angahe? 3. Ntabwo bamutega iminsi, ariko kubaka ni Weho uramutega iminsi ingana iki? Oya, ntayo, ntaho bitangirira, nta naho bihereza. Imana niyo ibizi. Ashobora kubaka buriya nyamara. Ashobora. Ashobora. Ariko si ibi bintu, Nyine. Ashobora. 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 Nonese okay, bivuze ngo niba ashobora, nawe ubwawe urashidikanya, ntabwo? Reka tubiharire Imana, rega azubaka. Ariko njye reka nkubwire, njye niyamye ingegera z'abantu bose muri Kigali bakavuga ngo Jackie, ngo Jackie, Jackie yabaye Jackie, Jackie mwana wawe, urumva nibakurongore, urumva iyi nibamurongore. None se yagiye kubaka noneho nk'uko yabatunguye, sibyo? Iyo akora mariage, abantu benshi muri Kigali batarayikora. Nakisumbwe. Amurusha ubwiza, amurusha gutuza, tutazi n'ibyabo, tuvuga ngo ni intama. Kubera iki Imana yemeye Jackie agakora ubukwe? Cyokoze nanone aho ngaho. Kubera iki Imana yemeye Jackie agakora ubukwe? Ni ukuvuga ngo rero nimba Imana yaremeye Jackie agakora ubukwe, ishobora no kwemera kubaka. Iki kintu uracyemera wowe? Akanakundwa. Uracyemera nyine, uracyemera? Eh. Jackie ashobora kubaka. Akanakundwa. Ashobora kubaka. Eh. Tunene Yakamwana avuze ngo ni amezi angahe? Ni amezi 2. Oya, icyo ntabwo. N'abandi benshi rega ni uko nashaka kubishyira hejuru, ariko reka nivuge kuri Yakamwana, ni nigga yanjye mwana. None kino kiganiro ntuneshe umutwe, ndabizi waza kuntukira kuri nuze ya gicana ajya akoreraho. Hafi njye simfatanyije nawe, ashobora kubaka. Rero urabizi, reka turebe, sibyo? Tuvuge ngo ese Jackie, twe twizere ko Jackie yatunguye Abanyarwanda benshi, atungura abantu benshi, akora mariage, abantu bacika ururondogoro, barasakuza. Ariko noneho njye mu kwizera Jackie, ntuzansebye, urumva? Jackie, ntunsebye. Nawe abyumve, azubaka urugo neza, ntazadusebye. Abamutega iminsi bazasebe. Ahahaha, se ngaho nibereye. Ariko ngenda byizeye. Wowe urizeye ko Jackie azajya Azubaka. Kanya kandi washidikanyaga. Oya, ngenda byizera, azubaka nyamara. Mu kanya washidikanya. Ese we kuki yabyemeye? Ubwo ntiyari afite impamvu yabyemeye? Ariko ngewe hari akantu nabonye amara gusohora mu kanya nakavuze, urumva? Ngo ngewe ngo nubwo ibi bibaye ngo azibeshye nzane nk'iki, ngo natamfata neza, kumva nyine harimo ibintu. Nyine azagerageza amufate neza. Rega uriya bene nk'uriya baruhije, utamuhaye ibyo ashaka ntago. Ubwo nawe nabo barabyiyemeje ubwo Nk'abantu mwe rero, reka mbabwire bantu njye reka nibwirire abantu bagira umunwa, urumva, wabananiye. Njye ndabizi muraza kuntuka, muraza gusakuza muri comment, njya mbabona. Ariko yaba ubundi umwiza n'uwigira kuba n'abeza. Mwebwe musakuza muvuga nabi muri comment, ntari wazi ikaze, turabakeneye. Abavuga neza, good, you are welcome, turabakeneye ewan. Ariko hanigira ikintu nibwirira abantu, ndabazi njye ntabwo ibi bintu ndi kuvuga ndi kubikura mu mutwe wanjye gusa. Muze kumbaza byinshi, njye ntabwo ndibuvuze kumuvuga hano kuri kamera, sibyo? Bantu mufite umunwa wabananiye, bantu mwacitse ururondogoro muvuga byinshi cyane, urumva, ngo none se ngo ko bimeze bitya, ngo Jackie, ngo ko, ndagira ngo mbabwire ngo ririya ni igeno Imana yageneye nde? Jackie. Ntundi uwo ari we wese yarimugenera. Ikindi, Imana yo ntabwo ireba ki, ntabwo ireba ku butoni, ntirobanura. Reka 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 reka, uko waba uri kose, sibyo, irakwakira. Muzi ingero nyinshi zo muri Bibiliya, abantu babaye babi cyane, nka umugabo, mumbabare, ntabwo ngiye nkunda gukurikirana ibya Bibiliya cyane, ariko hari icyo mbiziho, sibyo? Nka nuze nka Sawuli. Si ibyo murabizi, abantu mukurikira Bibiliya murabizi. Hese yari umuntu mubi, ariko nyuma aza kuba mwiza ubwo yavugaga ngo: "Urinde Mwami, nanjye nige kugukorera, kukuramya." Yabaye umuntu mwiza, sibyo? Ariko njye mbabazwa n'ukuntu mujyaho mugasakuza, mugacika ururondogoro, umuntu byagenze gutya, byagenze kweni. Ni ukugira ngo mucuruze, abantu bacururize bibonera amafaranga. Ngira ngo ahari aba ariko tubifata. Nabyo. Aba ariko tubifata ko abantu nyine baba bagira ngo bicururize, bibonere amafaranga. Nabyo cyokoze. Tutabifata nko kugira ngo babasenyere Jackie. Sinzi abamusenyera, ntago ndi kumwe nabo, ahubwo tumusabire urugo rwe rukomere. Aha njyewe mfungishije umunwa abantu bose banteraho induru basakuza bavuga ngo Aho Bibera TV, ngo imikorere yacu muri iyi minsi ngo ntabwo ihwitse gute. Ariko ubundi hari umuntu ejo bundi wambwiye ariko ko wananutse, ntangije ndamubazana, ariko ngo nanuka gute mu yahe mafaranga wamaye nkayarya nabi nkaba narananutse? Eh? Ari we bamusubiza gute? Nawe Umuntu akubajije ngo warananutse, uretse ko njye namubwiye ngo Ese yagira ngo yongere aguhe kubyibuha? Erega umuntu w'umugabo si na ngombwa kubyibuha, aba ari mu Ese bitekerezo ubundi by'abagabo. umuntu yakubajije ngo warananutse, ntamenye uko wiriwe, ntamenye uko waraye, ntamenye uko waramutse, nyine nta kintu amenye ashinzwe kumenya mu buzima bwawe, then nta n'icyo wamutakira ngo agufashe. Ariko kubera icyo umuntu agomba kuvuga ngo warananutse? Ubundi ibyo bintu njye mbona biba bitanatureba, ntabwo tuba dukwiye kubaza bagenzi bacu warananutse. Abashaka kwinjira mu buzima, si byo? Buriya abashaka kumenya ni ubukene bwamunanuye. Abantu muri kureba kino kiganiro, mujye muri comment mutubwire ngo njye ndabajije ngo, hanyuma mujye muri comment munsubize, njye ndabajije ngo kubera icyo umuntu akubaza ngo yarananutse, ntari buguhipura, ntari buguhipura, urumva, yaba iya mu gitondo, yaba iya saa sita, yaba iya nimugoroba, nta none amutakira ko ufite ibibazo ntari bugufashe, ariko akavuga ngo warananutse. Kubera icyo akubaza ngo warananutse? Abashaka kwinjira mu buzima, ahubwo iyo ageze hirya Weho aba ashaka kwinjira mu buzima. Iyo ageze Namwe mujye hirya muri comment mumbaze, ndabajije munsubize, sibyo? Ndabona nibarije abafana, abakunzi. Badusubize. So my name is Sam Rutinduka from Aho Bibera TV. Ciao ciao, ewana turi kumwe, akasamutwe noneho. Ciao ciao.